Irani ikibazo ni umutoza, ariko uko byagenda kose ikipe dufite ntabwo ari mbi, ahubwo Mukura iragira imenyo. Ese wari uzi ibanga ryavumbuwe ryatumye uriya mufana wa Rayon Sports apfa? Ese wari uzi ibanga ryavumbuwe riri gutuma Rayon Sports ibasha gutsindwa ibitego bikomeye cyane kandi byinshi? Umunsi w'ejo mu masaha tuziranyeho twese twari turimo twitegura Rayon Sports igiye gukina, cyangwa se Rayon Sports igiye guhura n'iyindi kipe maze bigakina. Buri wese yaretse imirimo ye, areka ibyo yakoraga, cyangwa se yahereye mu gitondo akora cyane kugira ngo twe tubashe kwitegura. Bamwe bagiye mu masitade, abandi begera radiyo, abandi bajya imbere y'amateleviziyo kugira ngo twese tubashe kureba iyo siporo iri gutsinda. Ni ukuri abafana ni abantu bakomeye cyane, ni abafana bakunda ikipe kandi banayigwa n'inyuma. Ibyo ni inkuru mbarirano bitewe n'ibintu Rayon Sports yari yarakoze cyangwa se yari yarakorewe na APR, aho yatsindwaga ibitego 8. Ni ukuri byagaragaraga yuko nta mufana wakongera kwiga inyuma, ariko abafana barahambaye, ni abafana bakomeye cyane bakunda kwiruka inyuma y'ikipe ku buryo buri kimwe cyose n'aho cyaba cyose bagumya kwiruka inyuma. Ariko si iri byishimo, Imana, ni ibiki? Ibintu biri gutuma abafana barira ni ibiki? Ibintu biri gutuma abafana bababara bikomeye cyane bihambaye ni ibiki? Ese ni ukubera iki ibitego turimo tubitsindwa cyane na siporo? Rayon Sports kubera ikiri gutsindwa bikomeye cyane kandi bihambaye? Umunsi w'ejo ubwo Rayon Sports yatangiraga gukina, twese twarebaga Rayon Sports tukayibona mu maguru mashya, tukayibona mu bintu byiza cyane, ndetse bamwe na bamwe bari batangiye kwizera yuko iri butsinde by'ukuri pe. Bamwe bari batangiye kwizera yuko turi butahane intsinzi ikomeye cyane kandi ihambaye. Bamwe batangira kwigurira amabyeri yo kunywa ndetse na za Mützig. Iyo wabazaga umuntu urimo unywa Mützig, yavugaga ati: "Gende gutsindagira intsinzi, ndabizi yuko indi butsinde." Ariko koko nibyo koko, igice cya mbere siporo yarabatsinze, maze abafana barishima, bariteragura hejuru, baravuga ati: "Ibyabaye muri Stade Amahoro turi gutsindwa ibitego 8, byibuze turi bubashe kugarurira hano." Ntabwo ariko byagenze, ahubwo twagize amarira akomeye cyane, twagize amarira ahambaye cyane ubwo igice cya kabiri twabashaga gutsindwa, tugatsindwa ibitego bingana kuriya byose ngire ngo twarabibonye. Ese ni ukubera iki? Byaba biri guterwa n'iki? Niki kiri gutuma tubabara bigeze aha ngaha, turimo tubabazwa n'ikipe ya Rayon Sports kandi bikomeye cyane? Ese waba wari uzi ko Rayon Sports turimo tuvuga aha ngaha hari igihe yigeze gutwara igikombe cyose nta na rimwe itsinzwe? Wari ubizi neza ibyo bintu ukuntu byabaye? Ese waba wari uzi ukuntu ikipe ya APR FC bigeze gufata igikona bagafotora ifoto bagihambiriye? Wari uzi icyo gihe amaga APR FC yari irimo? Ese waba wari uzi ukuntu Rayon Sports yari ifite umufana wuzuye igihugu cyose, dufana Rayon Sports ari ikipe ikomeye mu Rwanda? Ni gute byaba biri kuba gutya? Ni gute abanyamakuru bari gufata za mikoro ku maradiyo, abandi bakajya imbere ya kamera, abandi bakarira, abandi bakavuga yuko Rayon Sports ishobora kuba iri gusubira inyuma bya danger kandi bikomeye cyane? Ese ni iki kiri kubitera? Ni iki kiri gutuma abafana barira kugeza n'aho bakwiyahura? Reka mbasobanurire. Umunsi w'ejo abafana bose bari bari muri stade bari kureba, barebye umukinnyi wari uhagaze arimo akeneye gufata umupira, ariko ubwo yataga aho yararindaga cyangwa se aho yakiniraga akitembera mu kibuga. Ibyo bintu byababaje abafana cyane, byababaje abafana bikomeye cyane. Umukinnyi w'umupira ntabwo yigeze yumva cyangwa se ntabwo yigeze atekereza, ntabwo yigeze atekereza ku bitego batsinzwe muri Stade Amahoro, cyangwa se ngo atekereze ibitego yatsinzwe n'andi makipe cyangwa n'abandi bakinnyi, ahubwo ntiyabimenye, yagumye kwitembera mu kibuga. Uzi impamvu? Uzi icyabaye? Hari umukinnyi bakinanaga wamubwiye ati: "Kurimo urata ahantu hawe, bityo kudefasinga bikagorana." Gukina akazi kakiyongera, gukina bikaba binini cyane, bikatunanira. Wasanze aho uri gukinira tukabasha gutsinda neza. Umukinnyi yaramwihuriye, ahubwo yagumije kwigendera muri ibyo bintu. Ntabwo yigeze yumva ngo asubire inyuma ajye gukina aho bamushyize, ahubwo yagumye gutembera mu kibuga. Gusa ikindi cyabaye se, nubwo muri icyo gihe yarimo atembera mu kibuga, ariko icyo gice cya mbere babashije gutsinda ni amahirwe bagize, ni Imana yabafashije. Igice cya mbere baratsinda. Mbaza ngo ibya kabiri byagenze gute? Waba wari uzi icyabaye kuri wa mukinnyi waburiraga mugenzi we ati: "Sanga aho uri gukinira tubashe gutsinda"? Nawe niko byamugendekeye. Nawe yaramwiganye kandi amwigana bikomeye cyane, ndetse binazana n'umwaka mubi, binatuma tubasha gutsindwa ibitego bingana kuriya. Ni ukubera iki abakinnyi bakora amakosa nk'ariya mu kibuga tukabasha gutsindwa kuriya? Ese byaba biri guterwa n'iki? Ni ukubera iki Rayon Sports irimo isubira inyuma igatuma abafana bayo barwara imitima? Ni ukuri abafana bakunda Rayon Sports cyane. Reba nk'uyu mugabo mu bantu twatangiranye, ndizere ko ntawe utatangiye iyi videwo. Uyu mugabo afite kwizera gukomeye cyane, afite kwizera guhambaye ko Mukura bazayikuramo, ngo Mukura irage iri menge, bizeye yuko bazayitsinda. Ese buri kimwe cyose si ukubizeraga? Si bizeraga ko APR bazayitsinda? Si bizera ko ikipe bakinye ejo bazayitsinda? Ese Mukura we bazayitsinda, cyangwa ahubwo ni kwa kugumya gufana ikipe yawe kugira ngo utayitatira? Ese Rayon Sports yaba iri kurera, yaba iri kureba ibiri kuba mu bafana bayo? Ese Rayon Sports yaba iri kwitegereza ko hari igihe cyagera umufana akayishyiraho burundu, akayicikaho? Ese kuba kitari kubitekereza ngo yongere imyitozo ibashe gutsinda bihambaye cyane, ni ukubera iki? Reka mbasobanurire bihambaye cyane. Uzi impamvu Rayon Sports itari kubimenya se? Umutoza wayo afite ikibazo gikomeye cyane. Ibyo byose biri kuba ntabwo ari kubireba, nawe aba yibereye hirya aho ngaho, ntabwo ari kubasha kubona ibiri kuba. Ejo uwo mukinnyi wakinaga ntibashije kumukuramo, wapi. Ahubwo abafana bavuga yuko ikintu cyatumye banatsindwa cyane bihambaye si ukubera abakinnyi babo, si ukubera ikibuga kibi, si ukubera baro yari yapfumutse, si ukubera abakinnyi bari bashonje cyangwa se bari bishwe n'inzara. Icyabiteye ni umutoza. Abakinnyi bari kuvugana amarira menshi n'uburakari bwinshi n'agahinda gakomeye gahambaye, bavuga ati: "Umutoza, umutoza, umutoza ntakirimo. Umutoza nahinduke, navemo, kubera yuko umutoza nta kintu ari gukora." Ntabwo tuvuze iby'umutoza, ntabwo tuvuze ko ananirwa kubatoreza mu gikari cyangwa se yananiwe kubereka uko bagomba gukina. Ahubwo umutoza arabyica, ngo akabyicira no muri stade burundu, agahinduza abazamu, agahinduza abakinnyi batari guhinduka, akarekeramo abakinnyi batari kugomba kurekerwamo. Ayo yose ni amakosa umutoza yakoze, bituma Rayon Sports ibasha gutsindwa. Ese waba waruzi akandi kantu gashobora kuba kabyihishe inyuma gakomeye cyane kari gutuma Rayon Sports ibasha gutsindwa? Shira amatsiko muri iyi videwo, ndaje ndakubwira buri kimwe cyose nabashije kumva. Nanjye ku bwanjye ndi umufana wa Rayon Sports pe. Hari igihe kigera nkumva nabivamo burundu, nkumva sinanakomeza no kubitekereza mu mutima wanjye. Ariko iyo igihe kigize cyo gutsinda iyo siporo, numva igarutse mu mutima wanjye. Iyo numvise bayitsinze mba numva mbabaye cyane. Hari akantu kaza k'akamungu kakanyimungira mu mutima, maze nkumva ko Rayon Sports yagakwiye kuba itsinda, ariko bikanga. Uku niko abafana tubayeho. Uyu mufana ubona ko ari kuvugana amarira menshi n'agahinda, avuga ati: "Twatsinzwe, twatsinzwe cyane bihambaye, twatsinzwe bitewe n'uriya mutoza, twatsinzwe bitewe n'umutoza ushobora kuba wakoze amakosa, yakoze ibidakorwa. Ariko nyuma y'ibyo dufite ikipe ikomeye cyane, dufite ikipe ihambaye." Urumva bagumya kwizera yuko ikipe ya Rayon Sports ikomeye. Kandi nibyo koko hari ikiri kubitera. Abantu banjye, ndaje ndababwira ibanga rikomeye nyamukuru riri gutuma bino bintu byose biri kuba. Uyu mufana yavuze yuko bagiye gukina na Mukura, kandi ngo Mukura bazayikuramo, bazayitsinda ibitego bikomeye cyane, ngo iragira imenge. Bivuze yuko bizeye yuko Rayon Sport izatsinda Mukura. Ese koko Rayon Sport izabasha gutsinda Mukura cyangwa ntabwo izayitsinda? Ese ko yatsinzwe na APR ibitego 8, ejo igatsindwa ibitego 2, bizagenda gute kuri Mukura? Ese Mukura izayitsinda ibitego 10, biriho ibya APR bigahita biriha n'iby'ejo, cyangwa ahubwo Mukura izahita itsinda, izabakuba? Ese niba kuba bano bafana bizagenda gute? Noneho wazongera hiyahure n'abandi bitewe n'uko bizeye bino bintu. Ndakangurira Rayon Sport kugira ngo ibashe kwikangurira nayo ubwayo, abakinnyi barimo bakinamo bamenye uburyo bagomba gukina, kandi bamenye yuko abafana tubari inyuma. Abafana turi inyuma Rayon Sport, ntabwo dushobora gucika. Ikintu cya gatatu gikomeye cyane kiri gutuma Rayon Sport iri gutsindwa: abazamu. Abazamu bose nta n'umwe uri kubasha kubikora neza mu bazamu batatu. Reka dusoreze ahangaha. Barakoze, Imana ibahe umugisha. Kora subscribe, ukore share, ndetse utange na comment kuri ino nkuru, ndagusabye. Sawa, ciao ciao.